Hello Abavip mumeze bien murakomeye. Ese ujye wibaza impamvu muri kino gihe si mu Rwanda gusa ahubwo no ku isi yose abantu benshi bicaye nta kazi bafite degree. Ese niki twabikoraho? Ngewe nawe mu gihe kiri imbere byo tuzoganiraho uyu munsi muri video. Let's go. Abavip TV, Abavip TV. Turn your dreams to reality. Think different, leave a legacy. Yes you can, yes you can, yes you can, yes you can. If you see it, you can have it in your pocket. Abavip TV, Abavip TV. Coach Gael. Nongeye kubasuza Abavip mumeze bien, ahanga ni Coach Gael. Yours truly. Nongeye kubashima cyane ko mwemeye, nkaba nongeye kwinjira mu telefone yanyu no mu nzu yanyu, nkaba ngiye kuganiriza namwe uyu munsi, so nongeye kubahobera cyane. So uyu munsi ufite ikiganiro kidasanzwe, ariko batari bamenyereye iki kiganiro tugira cyo kwiteza imbere business ndetse na entrepreneurship ku Abavip TV kuri YouTube. Nuvuga ngo mwebwe mushaka kuba muje bwa mbere ahangaha ni muri bizi video nyinshi ziriho nizijyanye no kwiteza imbere, ariko uyu munsi ndashaka kuganira igikomeye. Ese ni ukubera iki abantu benshi ubu ngubu bize bafite ama degrees atandukanye bicaye nta kazi? Ujye wibaza impamvu. Ese kubera iki isi yacu shiftings ikaba yaravuye mu byo twakwita job based economy, mu yandi magambo aho economy hari igikigeze kuba actually mu gihe cya kera. Subi inyuma gatoya, igihe umuntu iyo yabaga yize yamaze kwiga afite degree byanze bikunze yabonaga akazi, ariko hari igihe ubu ngubu kandi abantu bazi gusokora mu Rwanda cyangwa se muri Afrika, ariko biri beyond muri East Africa, ahubwo biri ku isi yose. Abantu none ubu ngubu batakibona akazi kubera amashuri bize n'urupapuro bafite. Urupapuro rw'abaye urupapuro, ahubwo kubera ubumenyi cyangwa skills cyangwa se ibintu bigishije. Nivyo nshaka kutuzaganira uyu munsi. Ese isi yaba yarahindutse aho yavuye muri icyo kintu kuba yarageze aha noneho mu gihe kiri imbere batazajya baguha akazi bitewe n'urupapuro, ahubwo bazajya baguha akazi bitewe n'ubumenyi cyangwa se skill ufite. Iki kintu kimwe nshaka kutuganira uyu munsi. Uyu munsi rero ndazaganira ikintu gikomeye cyane. Ndazakuganiriza kuri 4 quadrants z'umugabo wanditse mu gotoro Robert Kiyosaki mu gitabo yita cash flow quadrant. So ubushize nabigishije quadrant enye z'ukuntu ushobora kumanaginga umwanya. Uyu munsi turaza kuvuga noneho kuri quadrant enye z'ukuntu ushobora kumanaginga income yawe, amafaranga ukora, ugahindura ibitekerezo, ugahindura mindset. Aho uri uyu munsi ugashobora kuba wahava ukajya hanze. Ariko mbere nagateka mbanze mbereke. So uyu mugabo avuga yuko economy yose yise nuvuga ngo uburyo dukorera amafaranga ngiye nawe n'abandi bose bari ku isi ni mu buryo bune. Uburyo bwa mbere ni uburyo bwa okay? Ni uburyo bwa employee cyangwa umukozi. Uburyo bwa kabiri ni uburyo bwa S cyangwa se self-employed, umuntu wikorera ku giti cye ushobora kuba afite ikintu akora. Hanyuma uburyo bwa gatatu uburyo bwa B ni uburyo bwa business, umuntu ufite business. Hanyuma uburyo bwa kane ni uburyo bwa E cyangwa se investor. So mu yandi magambo ngo abantu bose ko turi hano kuri iyi si dukora amafaranga muri ubu buryo uko ari bune. Bamwe ni abakozi bakorera abandi bantu bakabona umushahara buri kwezi, abandi nabo bakaba ari abantu bashobora kuba bafite skill runaka. Nuvuga ngo umuntu ashobora kuba azi ibintu byo gukodinga, umuntu ashobora kuba azi ibintu tuvuge byo kudoda, umuntu ashobora kuba azi ibintu byo kubakisha. Uyu muntu agafungura agakampani gatoya akikorera, okay? Cyangwa se umuntu ufite boutique, umuntu ufite shop, umuntu ufite alimentation, umuntu wikorera. Uwo nguwo umuntu uri self employed arikora ari muri iyi quadrant. Hakaba n'abandi ba business noneho uyu ni umuntu ufite abandi bakorana, afite systems, afite abandi bantu mukorera. No kuvuga ngo iyi business iri established. Aho uyu muntu atandukanye n'uyu nguyu nuko uyu nguyu afite systems, afite abantu. Uyu nguyu uri self employed avuye muri ako kazi nta wundi yabona, iyo duka irafunga cyangwa se iyo business irafunga. Nuvuga ngo niba ari we ukora ibintu bitandukanye afite mu bumenyi, iyo adahari business irahagarara. Uyu nguyu we afite abandi bantu bakora muri iyo business, niyo ataba hari business yakomeza. Hanyuma rero sasa akaba na umu investor. So uyu nguyu ni umuntu sasa uba uruhura akoresha amafaranga yashira ahantu hatandukanye hashobora kumuzanira andi mafaranga. Very important. Reka ndashaka kutugana ku bintu bibiri bikomeye kuruta ibindi. Ikintu cya mbere please ni ikintu cyitwa time, okay? Ikintu cya kabiri ni ikintu cyitwa tax. Reka manze mvuge kuri time, ku mwanya. Aba bantu uko ari babiri, yaba umukozi ndetse n'umuntu wikorera, abantu babiri ba investing umwanya wabo kugira ngo babashe kwinjiza amafaranga. Ni ukuvuga ngo iyo barekeye gukora
amafaranga barikiye kwinjira. So aba bantu babiri byanze bikunze. Ikindi kintu cya kabiri nuko kuri tax bene aba bantu nibo bantu bishyura amatax menshi. Ni ukuvuga ngo abanga abakozi mu bihugu bitewe n'igihugu barimo bashobora kwishyura hagati ya 30% na 60%. Ni ukuvuga ngo ku mushahara wose ugasanga bakuye amafaranga y'ibintu bitandukanye yo kugira iki ya mituwele, ibintu bitisha bitandukanye n'amataxes ya payroll, ugasanga bigeze muri aya mafaranga mu bihugu byose kwisi. Ahangaha naho nuko nguko ni hagati ya 40 na 60. Ni ukuvuga ngo ahangaha amasaha menshi ukora niyo misoro myinshi bagutwara. Ariko abantu bari hano sasa rero tuje ku kintu cy'umwanya, bene aba bantu kuri time bo bakoresha abandi bantu. So ni ukuvuga ngo hari akantu tugomba kumenya kitwa OPT. OPT ni other people's time. Ni ukuvuga ngo umuntu ufite business ikintu akora ashiraho system, agashiraho abantu bashobora no kuba murusha ubumenyi umwe na umwe, bashobora kuba arabanga kumurusha, akabazana agakwitinga ikintu kinini kumurenza ku buryo we niyo adahari abandi bariho barakora. Okay? Leveraging umwanya w'abandi. Ni ukuvuga ngo ashiramo umwanya we agashiramo n'umwanya w'abandi, niyo mpamvu ibintu akora ari binini cyane. Ni ukuvuga ngo bene uyu muntu niyo aryamye business ishobora gukomeza kuraninga cyangwa se niyo ataba ahari. Uyu mu investor nawe nuko nguko. So uyu nguyu nawe afata amafaranga akayashira ahantu. Hari umugabo wabumwe ikintu gikomeye ngo turaganira, my mentor turaganira, arambwira ati niba ari ikintu cya mbere kizi gukora kuruta ibindi byose biriho kandi kitaruha, kitananirwa, kidasinzira, kidacika intege, ni amafaranga. So vuga ati abantu bose bakoresha cyangwa se ubwawe uraruha, abandi bantu bose bakoresha nabo bararuha. Atariko iyo washoye amafaranga akoresha n'amanywa yo ntasinzira, ntaruha. So ni ukuvuga ngo umu investor we asafata amafaranga akayashira mu kintu business zitandukanye z'abandi bantu, cyangwa se ikintu gishobora kuba cyicaye nka real estate kikamwinjiza amafaranga aryamye. So ngo nta mwanya na gato ashira mu bintu bye. Hama reka tujye kuri tax. Byatangaza cyane abantu mu bihugu byinshi tax zabo ziba kuri 20 kugera kuri 40%. Ibihugu byinshi ni tax bariho, ariko abangabo bashobora kuva kuri 0 kugera kuri 20%. Ni gitangaza mu misoro. Mureba bano bantu bakore leverage umwanya wabo kugira ngo binjize income, bariho imisoro myinshi. Business impamvu yishira imisoro mike ni ukora ko umukozi yishura umusoro kuri gross. Bivuga ngo niba uhembwa 100 bakuraho percentage ukabona guhembwa. Business yo uko ikora mu bihugu hafi ya byose ku isi, urabanza ugakuraho expenses yose yamara kuvamo akaba ari kujya kwishyura imisoro. Niyo mpamvu imisoro kuri business iba ari mikeya. Iki nacyo no kuri investment. Impamvu investment rimwe na rimwe hashibaho na investment ushobora gukora ku misoro ya 0 nuko i tax code aho ziva hose zikagera ku isi. Rimwe na rimwe amaguverinoma atandukanye ku isi ashiraho incentive. Nuvuga ngo bashiraho bakavuga ati okay, muri kino gihugu dukina abantu bubaka amazu. So umuntu wese uzubaka inzu nyinshi za apartment ntituzamusoresha, cyangwa se iki gihugu gikeneye umuceri n'urugero, abantu bose import umuceri turabakuriraho imisoro. Okay, iki gihugu maybe actually numvise ko mu minsi ishize actually geza n'ubu ngubu dufite incentive kuri taxes ku bantu barazana imodokari z'electrical. So no kuvuga ngo ku bantu bazana imodokari z'electrical umuntu ashobora kwinjiza kuri 0%. So aba investors akenshi b'investors bashobora kwinvestinga mu bintu kuko igihugu gikwereka ibintu gikeneye ko investingamo. Ese n'ubuhinzi, ese n'icyo ukabo iyo ikintu gikoze ukacyinvestinga amafaranga, tax ishobora kugera kuri 0%. Nimutekereze bino bintu. Abantu bashizeho umwanya munini kandi bishyuye imisoro myinshi. Bene abantu bashizeho umwanya mutoya kandi imisoro si myinshi. So ntushobora kumbaza none se ni byiza ibyo bintu mbwiye, ase ko ndi employee hano nkorera abandi, ni gute nabasha kuzagira kuri kino gice? Actually nicyo bintu nshaka tuganira, kubera ko ushobora kungura utige ntibishoboka. Birashoboka ko ariko umuntu wese successful businessman cyangwa successful investor right now, niba atari bihabona se na nyina byanze bikunze yatangiye hano. So umva ukuntu bigomba kumera, mindset no kugomba kumera. Niba uri muri ukaba uri muri quadrant ya mbere y'abantu bakorera abandi, ufite akazi, ufite boss, niki wakora? Ikintu cya mbere ugomba kubanza gukora, ba umuntu ashobora gupfa gusimbura akazi kawe, ba umukozi uzana value. Wikora ibyo ugomba gukora amabwiriza ngutaye, ahubwo ujya mu kazi urebe se ni gute nakwe excellinga, ni gute nakwiga skills zimfasha mu kazi ku buryo
company yanjye cyangwa se organization yanjye imbuze nta muntu wakora nk'ibyo nakora. Actually uyu munsi turi mu gihe cya information age, ahantu ushobora gukora skills kuri online nyinshi ziri na free, ibintu byinshi ushobora kwiga kuri YouTube na hehe hose, ugasanga wongera ubumenyi ufite, wongera skills ufite, ukamasteringa skill ishobora kuguhesha kuba wagira gute, kuba umu specialist mu kintu runaka. So ngo ugashobora kuba hano kuva ukaza hano. So ngo niba tuvuga ukora muri company ya technology, ushobora kuvuga uti jewe ngiye gufata ama course y'ibi muri software development, ikintu nka kiriya no specializing, uzasanga noneho ushobora gusaba iyo company cyangwa organization yawe kuvuga uti ariko jewe mwampayikira nkajya nkaba consultant, cyangwa se mwampayikira akajya nkajya makora kino kintu ku ruhande, kuko niwe muntu ushobora kugikora. Byanze bikunze bazaguha icyo kiraka, ukore sa nk'umu independent contractor, ukore nk'umuntu w'umuconsultant muri company yawe, cyangwa se utangire ibikorera izindi company. Hama numara kudevelopa skill, wamaze kuyibona, wamaze kwihindura mu business, icyo gihe nicyo ukora, utangira gushakisha abandi bantu watoza iyo business cyangwa abandi bantu mushobora gusangira, ukaba muhuje ubwo bumenyi, ukabashira hamwe mugafominga a company, mugahita mu biki a business. Noneho sasa ugatangira kuzana abandi bakozi kugira ngo ibyo wakora guri umwe nonse mutangire mu bikore muri benshi. Very important. Hanyuma sasa rero umaze kugera muri business, of course business yawe imaze kuba healthy enough, nawe ushobora gutangira gutekereza kuvuga uti reka noneho diversifying portfolio yanjye, ntangire nshinga umu investor, na investing no mu bintu bitandukanye. Ndi muri industry y'ubuhinzi, ariko se wano ku investing muri industry ya tourism, cyangwa se muri tourism reka investing no muri entertainment, muri entertainment reka investing hari ahantu. So you start to diversify nk'umu investor muri bino bintu. So niki takeaways, okay, vuba vuba niki nabasigina nshaka ko tuganira vuba vuba. Actually ni ibintu byose muri urugendo, okay, rwo kuba financial free. Ikintu cya mbere ukeneye ni financial education, ukeneye kwiga ibintu bijyanye na finances. Kuba reko umva ukuntu amashuri yacu akora. Amashuri yacu education system yabaye designed kugira ngo umuntu imwigishe kuza agahita aguma hano. Actually nibyo umugabo yigisha muri kino gitabo avuga ukuntu iyo urebye ukuntu amashuri yacu yabaye designed, ntabwo akora umuntu kugira ngo abe umu businessman cyangwa umu investor. Wapi ukuntu twiga system dushiriyeho kwiga, ukuntu badushiraho ibizamini twatsinda tugakomeza, twatsinda tugasibira, byose birazwe kudizaningira kuba umukozi, kuza ugasaba akazi. Niyo mpamvu actually shumwe nabonye ukuntu hari school of thought cyashyiguye abantu bashizeho amashuri atandukanye na education system dufite ubu ngubu. Amashuri noneho yigisha critical thinking, gutekereza nk'umu entrepreneur, ni gute nakemura ibibazo, ni gute natekereza out of the box, ibintu abandi bantu badatekereza. Actually numvise ko bamwe mu investors bakomeye bayo mashuri ari Elon Musk ari nabyo azashiramo abana be. So nuvuga ngo amashuri ameze nk'ayandi, ko amashuri yandi tujyamo wumva igitangazo ukuntu ameze. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu akoze ikosa bakamuhana, bavuga ngo watsizwe izami baraguhanye urasibiye, ibyo kintu bikora bituma utaba trained gufata risk nyinshi ngo mu businessman cyangwa mu investor. Nuvuga ngo dufite system yadukoze kugira ngo tugire ubwoba bw'ubuzima byose turashaka kubikora bavu, kandi kugira ngo ube mu businessman cyangwa mu investor ugomba gukora amakosa menshi, kugira ngo uko ubashe kugira investment nzima, business nzima, uba waraciye amakosa menshi. So iyi system rero ntabwo ya education ikadushira ahangaha ubuzima bwacu bwose. Ikintu cya mbere tugomba kubanza gukora, of course, financial education. Igishe ibintu bya finances, ni gute wakora budgeting, ni gute wasavinga, ni gute wabika, ni gute wakora investing. Ibyo bintu byose ubyigisha amavideo nk'ayanga yagufasha gutekereza ibyo utatekerezaga biri beyond amashuri wize. Hanyuma of course ko nababwiye ba valuable mu kazi ukora, wongere value, wongere ubumenyi w'umukozi na boss bakavuga ati umuntu sinamubura. Hanyuma fata ubumenyi runaka, skill runaka, uyimastering, uyimenye ku buryo ihinduramo business. Hanyuma ihinduramo business, uzane team uko nabivuze. Hanyuma icyanyuma, niba ufite business right now ukaba ufite na emergency fund, bango sinyambwira abantu mutangire mu investing udafite amafaranga kwiye ya emergency fund, bango amafaranga wabitse byibuze. Yankunda kubwira abantu tangira we investing ari uko ufite byibuze amafaranga utunga amezi 3 udakora. Iyo ufite ahantu ushira ahantu, hanyuma utangira utekereza ku investing wisely, niki nashira amafaranga.
ubanze ukige, ubanze ucyandastanding, ntugende mu bintu kubera ko abantu baravuga ngo bijyemo, ubanze ubyandastanding, utangire investing amafaranga udakeneye ejo, investing mu gihe kizaza. So Abavip ndabakunda cyane. Uyu munsi niwo munsi wo gutangira gutekereza, nko guhindura imitekerereze. Ese ni wowe? Ese n'abana bawe? Ese nawe muri kumwe? Uri hehe muri zira quadrant? Nihe ushaka kurangiriza? So God bless. Coach Gael hano ku ma platforms yose ya social media ni kuri Coach Gael, kuri Twitter, kuri Instagram, kuri YouTube na Abavip TV. Hanyuma mwanadusura kuri website yacu coachgael.com. Ndabakunda na uda.